Ndabasuje mwese mwakomeje gukurikira gahunda za BTN kuri iki cyumweru uko mumaze kubimenyera buri cyumweru ku isaha saa 10 tuba turi muri gahunda y'iwacu mu bucukuzi na sendika Rebu. Kuri uyu munsi rero kuri iki cyumweru uko mumaze kubimenyera tuganira byinshi ku bijyanye n'abacukuzi b'amabuye y'agaciro, ariko by'umwihariko tureba ku bijyanye n'amategeko, amasezerano ndetse n'ibindi. Uyu mwaka rero tugiye kurebera hamwe gahunda ya sendika Rebu muri mwaka wa 2021. Ese abacukuzi barabategurira iki? Ese uyu mwaka witeguye gute? Amezi 12 azagenda gute? Ese bazakora iki? Bazabafasha iki mu buzima bwabo bwa buri munsi? Ntabwo rero n'iki kiganiro ndi jyenyine nko mumaze kubimenyera, ngendi Liliane Iradukunda, dukunze kuba turi kumwe na Jean Marie Vianney. Gohaye kazi. Murakoze cyane. Umwaka mushya. Yego. Karagangira mu mwaka washize. Umwaka ushize. Gohaye kazi rero muri kino kiganiro ni ugiye kudufasha gusobanura by'umwihariko gahunda yanyu y'uyu mwaka, ariko tutarinjira muri gahunda yanyu muri make hari abantu bashobora kuba dukurikiye ku nshuro ya mbere. Ese sendika Rebu ni iki? Intego yayo ni iyihe? Murakoze cyane Liliane. Turashimira BTN n'abakunzi bayo badukurikiye. Nk'uko mwari mumaze kubisobanura, sendika Rebu ni sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Akaba ari sendika imaze imyaka 7 yabonye ubuzima gatozi mu 2014. Ikaba rero yaraje mu by'ukuri ije gufatanya n'igihugu muri porogaramu leta ifite yo guteza imbere ubucukuzi mu Rwanda. Kuko leta y'u Rwanda yashyizeho ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi bita RNB. Ngira ngo cyaje gikurikira ibindi bigo byagiye bikibanziriza, hanyuma hajyaho n'ishyanga ry'abacukura harimo banki y'ibirombe, aribo bafite lisansi z'ubucukuzi. Ariko mu by'ukuri ukurikije uko ubucukuzi bwatangiye mu gihugu cy'u Rwanda n'ukuntu bwihuse mu myaka nka 15 ishize, abantu benshi hari ahantu henshi havumbuwe ubucukuzi, hanyuma birangiye bamaze kuhavumbura abantu birohamo baracukura, abandi bahabwa ibyangombwa. Abahawe ibyangombwa bakoresha abantu bitwa abakozi, ariko uburyo binjiyemo muri ako kazi k'ubucukuzi, uburyo bagakoze, uburyo binjiramo, uburyo bakoramo n'uburyo bavamo, byose byabaye mu kajagari. Ntabwo rero ushobora gutekereza ko ushobora kugira ku musaruro munini nk'uko igihugu kibiteganya abakozi badakorera ku murongo. Kandi kudakorera ku murongo kw'abakozi uruhare runigirwamo n'abakoresha, kuko umukoresha yagize agufatira nyuma y'akajagari, ugacukura ukamuhibye akaguha mu ntoki ukigendera, ibisigaye by'uko bayeho n'ibibazo uhura nabyo ubona ntacyo byari bibabwiye. Ni nawe ufitemo inyungu nyinshi. Nawe ugiyemo inyungu nyinshi kuko we akubyaza umusaruro, ukamucukurira ukamuhereza amafaranga aguha mwamwumvikanyeho. Niyo ukomeretse nta kuvuza, niyo upfuye avuga ko wari waje kwiba, noneho no kuguha imbere mu ntoki bigatuma abakozi bagenda bayaramara, bageze mu rugo bakara bayamaze, ugasanga imyaka 10 igiye gushira abakozi bakora mu bucukuzi nta n'umwe uriteza imbere. Nguko nuro twaje tuje gukora iki nka sendika? Twaje tuje icyambere cyo kuvuganira abakozi, kureba ko uburenganzira bwabo bwubahirizwa, kubera ko uburenganzira bw'umukozi uwari wese muri rusange bugengwa n'itegeko ry'umurimo mu Rwanda. Mu bucukuzi ntabwo baba bari ku ruhande hanze y'iryo tegeko. Niyo mpamvu twaje tuvuga tuti amategeko yose agenga abakozi, cyitwa umukozi mu bucukuzi cyose cyarapfuye. Mu kuzamba ingaruka ziba nyinshi, ati nemaze gusobanura. Noneho umukozi akinjira mu kajagari, gukora mu kajagari, gutaha mu kajagari, ari byo bituma nta n'ubwiteganyiza babakorera, nta kubarinda ibibakomeretsa byo bita protection, impanuka. Ibyo bintu byose mbese ku buryo umukoresha we arwana n'inyungu ze, tukabona ba nyiri lisansi bafite ubucukuzi barimo baratera imbere, ariko umukozi we ntabwo arimo gutera imbere. Sendika rero yaje kugira ngo mu by'ukuri ishyira abakozi ku murongo, inabahumurize, inabereke ko bafite uruvugiro, kuko babura uruvugiro akitahira akigendera. Ubu rero uyu munsi wa none tumaze kugera muri ubwo bucukuzi, twasanze abantu, twagaruye abakozi benshi bari bagiye birukanwa mu kazi mu buryo budakurikije amategeko. Twashyizeho ingamba n'abakoresha n'icyo kigo cya RMB twarafatanyije mu mugambi munini cyane wo guhura ku itegeko ry'umurimo, bararyumva n'icyo basabwa
ubu tumaze gufata igice kinini cy'abakozi bamaze gufungurirwa amakonti, ariko inzira iracyari ndende ku buryo uyu munsi wa none mu mwaka twinjiyemo ari cyo cyari cyatuzindiye tugiye gusobanura noneho ngo niki tugiye gukorana n'aba bakozi muri uyu mwaka wose kugira ngo turebe ko aho twari tugejeje ko myaka 7 tumaze dukora tugeze ku rwego rukomeye cyane aho abakozi batangiye kumva noneho batangiye gukunda umurimo w'ubucukuzi atarawugena ugiye kwisuma gusa ngo imvura nigwa nzajya kwihingira ibishyimbo nimba naho bubaka ejo nzagenda, nibura igice kinini cy'abakozi gitangiye kumva ko gikunze uno mwuga. Uyu murimo twagiye tubisobanura cyane mu mwaka wose yashize tuvugira kuri no televiziyo, ibintu twagiye dukora bitandukanye byatumye umukozi yumva noneho ashyigikiye umuntu mwuga. Kandi iyo urebye ibitangazwa n'inzego zitandukanye, umusaruro muri mining no kugenda uba mwinshi cyane no mu bucukuzi bundi bwa kariyeri. Mu make nizere ko intego yari umubashe kwisobanukirwa, mwumvishe ko hari byinshi bagiye bakora kandi bigiye gufasha abacukuzi muri rusange. Hari benshi bumvaga impanuka za hato na hato, ukumva umucukuzi nk'uko bivuze ugasanga ati kanjye gushaka rasiyo ya saa sita atazi ko ari ibintu bishobora kumufasha kuba yakiteza imbere, ugasanga na za mpanuka bahuriramo ibibazo nibwo bireba, kandi nyamara umukoresha ari we uba ufite inshingano umukozi we bagiye bisobanukirwa. Ariko turifuza kubanza kumenya mbere ko twinjira mu mwaka mushya 2021, mu mwaka 2020 ni byinshi byabayeho, hajemo icyorezo cya COVID-19, hazamo n'ibindi. Ese gahunda yanyu y'umwaka 2020 byamwe mwarapanze gukora uko tugiye kureba gahunda y'uyu mwaka mwabashe kwigeraho, cyangwa namwe izi mbogamizi mwahuye nazo nk'abandi bose? Murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza. Mu by'ukuri mu 2020 twafite porogaramu ndende, hazamo icyorezo cya COVID kije, twifatanya n'abanyarwanda muri rusange n'igihugu kureba uko tukijera. Habagaho igihe bavuze bati bamwe bagiye gukora sekiteri y'ubucukuzi ntiyahagaze mu by'ukuri, bagendaga bashyiramo imibare ntarengwa y'abagomba kujya gukora. Ariko twahuye n'ikibazo gikomeye cyane nka sendika. Mu gihe umukoresha yarabonye ko abakozi bahaguma mu rugo, hari abakozi bafite amasezerano ahoraho n'umushahara uhoraho, hari n'abandi bahembwa n'icyo babonye. Babakozi bafite amasezerano y'umushahara uhoraho, abakoresha muri mining benshi ikintu cya mbere bakoze, yewe n'abakozi ntabwo bakubahembeye bigitangira. Byatangiye ku itariki ya 2021 urumva nuko kwezi ntibaguhemba ngo turi muri guma mu rugo. Icyo sendika yakoze cya mbere, yakoze ubuvugizi mu nzego zitandukanye kugira ngo nibura abakozi babanze bahembwe umushahara wabo. Hari ahandi babahembye bakabahemba iminsi 21 gusa, bakabareka yindi 9. Ariko nyamara bari bagije ko mu minsi mike ku itariki ya 17 z'ukwa gatatu hari amaze iminsi iyo umunsi, icyo gihe hari hasohotse iteka rya ministre, amwe mu mateka 9 yasohotse Minisiteri y'Umurimo, harimo n'iteka rivuga nyine ibyo bita amasaha amasaha yo gukora mu cyumweru. Ari naho bavuga nyine ngo iyo habaye ikintu nka kiriya kibazo cyabaye, tubyita ikizi cyacyo cyose gishobora gutuma umukoresha abwira abakozi ngo mwe mugiye mu rugo, iteka rivuga ko agomba kubahemba ukwezi kose. Noneho ya minsi yari isigaye bazagaruka mu kazi bakajya bagenda bakora amasaha y'ikirenga yo kugenda bishyura ya minsi. Ibyo nabyo twabigendeyeho, tubishingiraho, dusaba inzego zitandukanye, dukora ubuvugizi mu nzego haba uburyo tugira twebwe dukorana na Minisiteri y'Umurimo n'ikigo cy'ubucukuzi, yemwe n'ishyirahamwe ry'abacukuzi mu Rwanda bita Rwanda Mining Association. Aho hose naho gukorera ubuvugizi kugira ngo aba bantu bagire ubwo iki gice nacyo hari abatubikoze neza kandi babaha amafaranga yabo. Hari ikindi giciro cyari kiraho noneho cyabuze nuko gitaha. Urabona abacukuzi benshi bava mu byaro bya kure bakaza gukorera aho ngaho bakagoma hafi. Ikindi twakoze muri icyo gihe rero nuko twagerageje gukora gahunda yo gukora ubuvugizi kugira ngo ikibigo bishire ukuntu byagaburira abantu babo. Urabona iyo leta ivuze ngo tugiye kugaburira abaturage bashonje muri kino gihe, bareba nyine n'abaturage babo bo ku mudugudu wabo bazwi. Rero baba bameze nk'abantu b'abacumbitsi, isaha n'isaha bazasubira iwabo. Icyo gihe baba bameze nk'aho bagiye kujya mu girahiro. Icyo twakoze cyihutirwa no gutuma abantu babona icyo barya, ikigo kikabafasha, cyaba kumera nk'ikibakopye kikaya kiyakuraho gahoro gahoro, ariko
ntibagwe mu gihero cyo kubura uko baza kubaho. So ubwo rero iyo ni intambara yabayeho mu kwezi kwa mbere, ariko nyuma gato igihugu cyabwiye abantu ngo imirimo kirayirekuye abantu bagende bakora. Haza kuba ikindi kibazo sendika yahuye nacyo gikomeye cyane, aricyo cyuko hareshize amezi 3 abakoresha benshi ntibagarura abakozi mu kazi. Kimwe cyo itegeko ry'u Rwanda ry'umurimo ntirigeze rihinduka muri covid. Ni ukuvuga ngo mu ngingo ya 18 itegeko ry'umurimo mu ngingo ya 21 itegeko ry'umurimo rivuga uburyo ingingo ya 18 yo ni impamvu zo gusubika amasezerano by'akazi, harimo niterwa n'ibiza nk'ibingibi. Gusubika amasezerano hari impamvu zizwi zemewe. Mu ngingo ya 21 iyo gusubika amasezerano birengeje amezi 3, bigeze ku amezi 3, byasubikwa by'amasezerano binyuze mu nzira y'uko hari ikibazo cy'ubukungu, umukozi afatwa nk'akazi kahagaze, bityo bakamuha bakamujya bita imerekeza zivuga mu ngingo ya 31 y'itegeko ry'umurimo. Ni ukuvuga ngo nyuma y'amezi 3 ubundi ubusanzwe hari kubaho ibintu bibiri: musubiza abakozi mu kazi cyangwa mubahagarike mubahe imerekeza zabo. Umukoresha ati nayo ndakennye kubera covid. Ubwo rero nibwo habaye ibiganiro na leta y'u Rwanda, ariko bajya inama nka Minisiteri y'Umurimo ifite umurimo mu nshingano zayo ngo abakozi bagende baganira n'abakoresha, habaho umuco w'ibiganiro bita social dialogue cyangwa dialogue sociale, ishobora gutuma habaho uburyo ibibazo tubikemura. Ni gute twakemura kira kibazo? Kuko itegeko ryo rirahari kandi nituginjiramo riragonga iyo business. Ariko nanone ntituriwe ko umukozi ngo ugenderaho, kuko nawe kamwe muracyariho ntabwo wafunze ikibazo cyawe. Aho rero niho twashyize imbaraga cyane mu byo bita ibiganiro, tugenda dukemura uburyo abakozi niyo mwana atandukana uburyo byagenda. Harabo twasinyishaga bakumvikana amafaranga make bakagenda ku neza, iyo bigaragaraho kuko nta kazi gahari, kuko mu ngingo ya 22 y'itegeko ry'umurimo ivuga uburenganzira umukozi afite bwo gusubira mu kazi igihe cyose yigeze guhagarikwa kubera impamvu z'ubukungu cyangwa na tekinike, iyo hatarashira amezi 6. Naragisobanuye ubushize. Abantu benshi twari babwiye ko iyo umukoresha guhagaritse kubera impamvu z'ubukungu na tekinike, nongeye gisubiremo, ibi byo birareba abakozi bose se nabo muri mining gusa, dore ko n'ubu hari abantu bari muri gahunda ya bari mu rugo nabo hari abarimo kubikurikira. Iyo umukoresha guhagaritse kubera impamvu z'ubukungu zivugwa mu ngingo ya 21, arizo mpamvu z'ubukungu cyangwa za tekinike cyangwa z'ikoranabuhanga, akangaje undi mukozi hatarashira amezi 6 amwangarije akazi nawe ushoboye, habanza wowe kandi nta piganwa ugomba gukora. Ibyo rero nibyo byagiye bigonga abantu benshi. Hari n'abagiye bahagarika abakozi nka mu bucukuzi wacu kuko atagushakaga nyine, ariko agize amahirwe abonye imbarutso ya covid, ati kubera impamvu z'ubukungu tekinike ndaguhagaritse. Ukimara kuhava agahita ashyira mu ndi mukozi, ubwo nabwo tukajya bata kumukoresha, nyaboneka mukoresha dore uyu mukozi amezi 6 ntarashira. Ubwo hari inzira binyuramo nyine z'inyandiko, ku buryo iyo bigaragaye gutyo icyo gihe ahubwo kwa guhagarikwa kwe yatamushubije mu kazi gufatwa nko guhagarikwa mu buryo bunyanyije n'amategeko, bigatuma hahabwa muri yandi yamuhaye bita imerekeza avuga mu ngingo ya 31, ahubwo bituma tujya no kuregera andi bita indishyi avuga mu ngingo ya 30 y'itegeko ry'umurimo. Indishyi ni ikintu habwa iyo baguhagaritse mu buryo butemewe n'amategeko. Imerekeza ni ibyo habwa iyo wahagaritswe mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo butatu buzi twavuze ubushize. Ubundi buryo bwo kwirukana umukozi bwose butangirwa indishyi, kereka iyo ari ikosa rikomeye twize gusobanura ubushize twarabivuze, cyangwa se iyo ari bya bihano bivuga mu ngingo ya 22 uko ugenda uhana umukozi kugeza ku cyanyuma iyo umwirukanye nta kibazo, cyangwa se yisezereye. Nibwo buryo butatu umukozi ashobora kuva mu kazi ntahabwe imerekeza. Ubundi buryo butatu ni bumwe bwo kurwara, cyangwa se ubukungu na tekinike, cyangwa se n'ikoranabuhanga, aho ngahabwa imerekeza. Ubundi buryo bwose azavanwa mu kazi azahabwa indishyi. Ubwo rero icyo gihe nubwo yavuyemo witwaje impamvu z'ubukungu na tekinike, ukamuha imerekeza z'amezi 2 yatarageza ku myaka 5 cyangwa amezi 3 yatararenza imyaka 10, gutyo. Urongera iyo utamushubije mu kazi ugahaba abakozi ugatanga akazi muri amezi 6 atarashira, akakwereka ko ahari yamenye ko ugiye gutanga akazi, akwereka ko ahari ko akeneye akazi, ko akazi kandi agashoboye, ntukamuye icyo gihe ukagahunda. Icyo gihe
ufite ibimenyetso byerekana ko yagahaye undi nibwo uregera ibyo bita indishyi uko ibigaragara ko atakwirukaniye ubukene bw'ikigo yakwirukaniye kutagushaka kuko mu mwanya wawe yawe undi muntu kandi igiye kurigwa uburenganzira bwo kujyamo hatarashira amezi 6 ngibyo ibintu twakoze mu by'ukuri twashyize imbaraga mu biganiro hano kuri BTN murabyibuka kugira ngo tubwire abantu b'abakozi koresha nako batagwa mu mutego wo kuzacibwa bene amafaranga ndimo ndavuga uko twebwe inyungu dufite nk'abakozi nuko umukoresha asugira agakora business ikagenda neza bigatuma natudutekana kuko adahari bitwabaho uretse ko natudahara atakora noneho rero bikagenda gutyo nguko aho twashyize imbaraga cyane noneho ariko birangira leta y'u Rwanda n'ubundi abantu bagiye basubira mu kazi bisanzwe nibwo dusubiye muri porogaramu cyane twari twaratangiye ikintu bita guhesha abantu amasezerano y'akazi ubucukuzi. Okay, iyo rero ni gahunda y'umwaka ushize wa 2020 ibyo mwagiye mukora byo mwagiye mufasha abantu by'umwihariko muri iki cya COVID-19 amategeko byo yarirengagijwe ahantu henshi ariko abantu mwadukurikiye mukumva icyo itegeko rivuga nizera ko ngomo benshi bari guhabwa indishyi cyangwa se bazanazihabwa uko iyo ufite amasezerano burya ufite nk'umuntu guhagazeho nyine wawemye kuko kandi none duharanira gukora dufite amasezerano icyo twagiye kunze dugarukaho buri munsi gukora n'amasezerano ufite burya isaha n'isaha ushobora kuba wagenda umunsi rero tugiye kurebera hamwe gahunda ya sendikare wo mu mwaka wa 2021 hari byinshi mwakoze mu mwaka wa 2020 ariko noneho uyu mwaka mugiye kwibanda kuki mu by'ukuri icyo tugiye kwibanda mu mwaka ni gahunda nk'eshatu zikomeye ebyiri zari zaratangiye zizanakomerezaho hari buriya icyo bita umurimo unoze cyangwa se decent work umurimo unoze no dushaka gushyira mu bucukuzi turashaka ko uno mwaka urangira umukozi wo muri mining ari wa mukozi ubyukira igihe agatangirira akazi igihe no kuvuga ngo afite n'ubwoba ko anakereye bamuhagarika mwene magambo turashaka gukora ku buryo bagira agaciro aho n'umuntu wese ukoramo yumva atavamo ariko ibyo ngibyo ni politike dufite yo gukorana n'abakoresha cyane kugira ngo dushyireho ikintu bita amasezerano y'akazi dushyireho byaranatangiye dushyireho ingamba zo guhemberwa ku mabanki dushyireho ingamba zo kwishyurirwa ubwiteganyirize bw'abakozi ni ibintu bitatu umukozi wo muri mining akeneye atigeze abona kuko ahemberwa mu ntoki nta bwiteganyirize bw'abakozi kandi nta kindi kintu kinamurengera yagize ikibazo kutagira amasezerano y'akazi byabaye ingaruka z'ibyo byose ndimo ndavuga uyu munsi wa none uyu mwaka turashaka ko umukozi wese wo mu bucukuzi agomba umwaka uzarangira ku gice kinini twaragikoze cyane cyane cy'Iburasirazuba n'Amajyaruguru ariko dukeneye ko abakozi bose mu by'ukuri bagenda bafite amasezerano y'akazi karinde nubwo yaba ari abandi bahembwa n'icyo bakoze icyo ni kimwe iyo ni imbaraga tuzashyiramo cyane icya kabiri dukeneye ko umukozi wese wo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri agomba guhemberwa kuri konti ubu twarabitangiye ukuntu bigenda abamenyereye guhembwa buri cyumweru kimwe cyo byica n'akazi kuko konti ahora arimo atangira kwa kabiri atangira kubara umushahara wo kwa gatanu nayo mafaranga kuyakoresha biragoye noneho tuti mureka abakozi babanza bamenyera ibyumweru bibiri kubamenyereye kuyakorera bayatahana ariko umukoresha hagati aho ntacyo ahomba we afite abaturage rubandira aho ngaho ariko ititeza imbere namba noneho rero kubera ko abakoresha nabo ntibabyanga niyo byanze twereka itegeko icyo rivuga ko umukozi agomba guhemberwa biri mu ngingo ya 72 uko umukozi abona umushahara naho unyura twarasobanuriye ubushize murabyibuka dusobanura ububasha bwa inspector w'umurimo mu karere ku bantu bose bakorera mu karere ke harimo no kuba yaguca ibihano iyo asanze bidakurikije yanari gusabye kabyanga so kugira ngo twebwe tutazahura n'izo mbagamizi inspector yaje asanga ntibirimo abakoresha batangiye kugira nubwo tuvuga tutereka turebe ukuntu abakozi bahemberwa ku makonti ndimo ndasobanura ukuntu bamara ibyumweru bibiri bakabanza bakabimenyera ubutaha bakazahembwa noneho hashize bitatu kugeza ubwo bazahembwa bashize 4 batangiye kumva noneho ko bagomba kubimenyera ubu niho twagiye dukora umwitozo mu bigo by'Iburasirazuba tugiye kubikomeza n'ahandi ariko abenshi noneho batangiye kujya bahemberwa ku kwezi
guhemberwa kuri konti rero biba mu masezerano, kuko iyo ukoze amasezerano y'akazi habaho n'aho bavuga ngo umukoresha yemeye guhembera umukozi amafaranga yanaya kuri konti n'iyi. Icyo gihe umufite amasezerano y'akazi ni direct no automatique ko umukozi ahemberwa kuri konti, kuko wayishyizeho mu masezerano tubakora n'itwe tugakora draft y'amasezerano twumvikanyeho na leta, ikigo cya leta cy'ubucukuzi hashize igihe kinini cyumvikanye kuri tagi ku bwoko bw'amasezerano bwagenga abakozi bo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ikindi gihita byikora ako kanya ni uko byanze bikunze muri aya masezerano werekana ibyo bita umushahara fatizo n'umushahara mbumbe. Ubwo ayavuyemo habamo bya RSSB n'ibya Rwanda Revenue, noneho icyo gihe nabwo umukozi ukamukata RSSB ikigo cy'ubwiteganyirize ukayatanga. Uyu mukozi rero mu mutwe amaze kubona ibintu bitatu, amaze kubona ko utangiye kujya ahembwa, amaze kubona ko banki ishobora kumuha inguzanyo ikurikije amafaranga yinjira, kuko ntabwo abangana bitewe n'uko yagiye yinjija. Hari igihe abona umusaruro mwinshi akanagaho, ubundi akabona muke, banki ikazakora ibyo bita impuzandengo average ngira ngo, noneho bakazamuha izo ngwate iryo deni. Ibyo rero nanone ibyo mvuze, ibyo bitatu bimaze kubaho, twabikoze n'ubushize mu myaka yabagiye ibanza, bituma twagiye duhura n'inganda twari basobanuriye ubushize, inganda ziri mu Rwanda zikora ibicuruzwa bikenerwa muri sosiyete. Umukozi ufite amasezerano y'akazi kumuhuza n'inganda, ubu ngubu tubahuza na Rwanda Form, bafite matora, bafite ikigo ibitanga ibigega by'amazi, abatanga amagare, abatanga imirasire y'izuba. Ubu dusigaje uruganda turacyari mu kirano ku byerekeye amabati. Ibyo ni ibintu umukozi ahabwa mu ideni ridafite inyungu, wishyura mu gihe cy'amezi 3 cyangwa n'ibitewe n'ubwoko bw'icyo twatanze. Ibyo nabyo byatumye abakozi bakunda ubucukuzi cyane, kuko batangiye kubona ko batangiye gutera imbere muri ubwo buryo. Ibyo nabyo tuzongeramo imbaraga nyinshi cyane mu mwaka, duha abakozi benshi ibikoresho byinshi bikenerwa kugira ngo utangire ubone ko nawe uri umuntu nk'abandi, uri umuntu ukomeye muri quartier utuyemo, kuko ibyo bintu mvuze ni base, ni intandaro yo kumva kubayeho neza, kuko umuntu urara neza, ukaba ufite aho utegera amazi, ukaba ufite amashanyarazi, ukaba ufite n'akagari ko kugeza ku kazi ntuvunike, kuko nabyo biravuna ubwabyo, noneho no kugenda utavunitse nabyo bikagufasha. Urumva rero ko abantu batangiye, dushaka ko umwaka ari ushira muri mine, aho ibyo bintu byatangiye cyareka bimaze gushinga imizi. Umusaruro twabonye nuko abakozi nta numwe ukishimira ko banamuhagarika, kandi nubwo yaba acukura bira byo gucukura ngo arabona umusaruro aba ari umutunga. Hari ibigo rwose ubona abakozi basigaye bigengesera cyane kubera ko iyo politike twari yashyize. Uyu mwaka nabwo dukeneye kubihashyira, tukaba dukeneye ko mu by'ukuri nongeye ndibutse ko amasezerano y'akazi avuga mu ngingo ya 11 y'itegeko ry'umurimo habaho igihe kizwi n'igihe kitazwi, hakabaho ayanditse hakabaho n'atanditse. Ubu rero mu bintu twagiye duhura nabyo n'uyu mwaka tugiye kongera guhangana nabyo, nuko abakoresha benshi, ubwo ndavuga muri mayinga ariko no mu Rwanda njye mbibona hano, iyo mvuye hano njye ndi abantu bahamagara ukuntu bangana, ariko abantu bafite ingeso, ndavuga abakoresha, iyo gufata amasezerano y'igihe kitazwi bakabwira umukozi ngo tugiye gushyira mu masezerano y'igihe kizwi. Mu yandi magambo tugiye guha amasezerano y'igihe cy'umwaka cyangwa se amezi 6. Abakozi benshi kuko batabizi, ndavuga wenda abo mu bindi bigo muri iwacu ho nta ukibyemera, tutaraza barabyemeraga. Ubu ngubu nta umukoresha iyo agukuye mu masezerano y'ubwoko bwitwa bw'amasezerano mwari mufitanye, buva mu masezerano arimo avantage bugushyira atarimo avantage, ukava mu masezerano y'igihe kirekire ukajya mu gihe kitazwi, ujya mu gihe kizwi. Burya uba uri muri disavantage, kuko itegeko rivuga ko iyo amasezerano y'igihe kizwi arangiye umukoresha ntabwo handi urataha kandi nta kintu uhabwa. Ni ukuvuga ngo ngewe iyo nkuye mu masezerano y'igihe kitazwi, ugiye kunshyira mu masezerano yaho nashira uzanyirukana, wenda uramutse ari nabyo wagambiriye, kuko birashoboka ko wagambiriye kuzanyirukana.
niyo mpamvu umukozi tumubwira tuti cyangwa umukoresha tuti aya masezerano ugiye kuduhera abakozi ni ku bushake bwabo nibayashaka barayafata ariko kuva batugishije inama twebwe turasaba ko musesa amasezerano ya mbere. Nicyo bivuga gusesa amasezerano ya mbere. Gusesa amasezerano kujya gutuma mu icyo gihe ubwo icyo gihe nyine umwindishye kuko impamvu zituma umuha imperekeza aho ntizirimo za mpamvu twavuze 3 zituma uko abantu benshi reka nongere bisobanure neza mu masezerano y'umurimo kuko ubundi mu by'ukuri hari ikintu buri munsi tugarukaho tutazanarika kugarukaho kuko ariho ruzingiye mu kintu bita ngo mu masezerano y'umurimo kugira ngo aseswe umukozi atandukanye n'umukoresha. Impamvu 3 zituma umukozi asezererwa agahabwa imperekeza ni izihe? Ni impamvu y'ubukungu na tekinike. Iyi ni impamvu ya mbere y'ubukungu, ikigo cyagize ubukungu bukeya. Hari impamvu ya tekinike cyangwa se ikoranabuhanga. Ni ukuvuga ngo kuba ikoranabuhanga appareil zaje zituma abakozi bose bakoreshaga intoki baba bake kubera ko hari icyuma hari appareil ibikora icyarimwe. Bari kudukura ku kazi. Iyi ni impamvu ya kabiri. Impamvu ya gatatu ni impamvu y'uburwayi. Umukozi akarwara amezi 3 bafite bya bine nababwiye ushize ipapuro by'abadokiteri 3 bimwemera gukomeza kuba mu rugo, akarwara amezi 3 ahembwa amafaranga umushahara we, noneho 3 yashira ikigo kikamureka akaguma mu rugo ntikinamuhembe ariko ntikinamwirukane. Ibyo yabyita ubwo abari mu isubika ry'amasezerano ko ahembwa. Noneho ya amezi 3 yashira yandi ikigo kikaba dogiteri akandika nta bushobozi afite bwo kuzagaruka ku kazi kuko yavuze ataracyafite ubushobozi wenda yagize ubumuga ikigo gisabwa kumuha kandi kaza ashoboye n'urugero. Ariko iyo bavuze bati indwara ye ntishobora gutuma agira ikintu akora nibwo bamuhagarika. Icyo gihe muri ubwo buryo 3 navuze rero, impamvu z'ubukungu, impamvu za tekinike n'iz'uburwayi, iyo umukozi agiye atashye bakahagarika amasezerano ye yaragikomeza ahabwa ibyo bita imperekeza zivugwa mu ngingo ya 31. Izo mperekeza zibarwa zite? Zibarwa iyo urengeje umwaka, hagati y'umwaka n'imyaka 5 baguha amezi 2, hagati y'imyaka 5 n'imyaka 10 bakongera ukundi kwezi kumwe bikaba 3, 10-15 bakongera kumwe bikaba 4. Nakongana na amezi 2 y'umushahara wahembwaga bwa mbere ikikubitiro iyo wamaze umwaka mu kazi. So nukuvuga rero ngo ubwo urimo urabyumva, ubwo ni uburyo bwemewe butuma habwa imperekeza. Ubundi buryo bakwirukanamo butaciye muri izo nzira atari kubera ikosa rikomeye wakoze kuko ryo bahita bakwirukana ntacyo baguhaye, atari kubera kwisezerera, atari no kubera ibyaha wakoze bagakurikiza ya mabwiriza yo guhana. Ibyo 3 mvuze bagusezerera nta kintu hawe. Ubundi buryo bazagusezerera rero utari muri ubwo 3 nabwo abari bwa mbere navuze byitwa guhagarika amasezerano y'umurimo mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Niyo mpamvu rero ni ukuvuga ngo ufitanye n'amasezerano y'uburambe y'igihe kirekire. Urashaka ko njye mu masezerano y'igihe kigufi, wibuke ko mu gihe kigufi nindeba nabi ukamuhagarika umwaka utarashira, wibuke ko aya mafaranga ntazayabona, nzabona gusa integuza y'imico 15. Dusaba rero umukoresha utiriwe umukoresha we banzu umuntu uhagarika amasezerano ye ufate nkaho mutakiri kumwe agaruke bushyashya ajye mu bundi bwoko bw'amasezerano y'akazanga. Kubera iki? Kugira ngo twirinde ko atajya mu gihe kigufi yazanamwirukana ntagire ikintu amura. Icyo gihe bigenda bite rero? Hari abo bafenta bakabashuka bakabaha imperekeza ngo reka tuguhe imperekeza kuko dusheshe amasezerano ya mbere tuguhe imperekeza hanyuma tuguhe amasezerano igihe ubwo ni igihe ahuye n'umukozi nawe usobanukiwe. Ariko baramujijishije bamuhaye imperekeza z'amezi 2 turajyana avuye muri ya masezerano agiye amasezerano y'igihe kizwe. Ariko ubundi mu by'ukuri ntabwo agomba guhabwa imperekeza, agomba guhabwa indishyi kubera ko ushesha amasezerano ye kandi ibituma ahabwa imperekeza aho ntibirimo. Ari mu rwego rwo guhabwa ibyo bita indishyi. Indishyi bazibara bate? Zibarwa hagati y'amezi 3 na 6 iyo utarageza ku myaka 10. Bigejeje ku myaka 10 bigera ku mezi 9. Bivuga ngo en principe wagombye guha wa mukozi indishyi y'amezi 6. Ayo niyo menshi
ko umukozi wese ahagurukira muri menshi umucamanza bigeze mu nkiko akazareba niba koko ntiyajya munsi ya 3 ko byagenda kose, ariko none ntiyarenga 6 ubwo ari hafi aho ngaho. So rero turi mu uyu mwaka icyo tugiye gushyira imbere ingufu nini cyane nuko abakozi benshi bafite amasezerano, kuko urabona iriya ngingo ya 11 y'Itegeko ry'Umurimo ari amasezerano ngo yanditse cyangwa atanditse, so nigize kubisobanura mu kanya. Ayanditse atanditse nako ntagomba kurenga amezi 3 hatabaye amasezerano yanditse. Ibi tuvuga biri mu itegeko ni 36/2018 ryo ku 30/8/2018 ry'umurimo ryasembuye itegeko rya 2009. Muri iryo tegeko baravuga ngo mu gusoza ibigo byari amasezerano yarasanzwe ariho yose y'ibigo bihawe umwitangirizwa cyangwa se ubwinyagamburiro bwo gukosora ibitaragendaga neza ibiri mu masezerano y'ubu ngubu babihuza n'itegeko rishyashya. Amasezerano bari bafite babihuza mu gihe cy'umwaka. Mu yandi magambo ku itariki 30/8/2019 nta mukoresha wari wemerewe gukoresha umukozi ufite amasezerano atanditse, kuko atanditse atagomba kurenza amezi 3. Ubu rero abakoresha bose bari mu makosa yo kubakoresha abakozi b'amasezerano atanditse, kandi itegeko rivuga ko atanditse atagomba kurenga amezi 3. Bigenda biteye rero iyo umukozi umuhagaritse mufitanye amasezerano atanditse ariko uramuhagaritse mumaranye mwaka cyangwa amezi 8. N'urugero umukoresha ukora ibyo bintu afite ingorane ebyiri. Iyo ugize ibyago ugahura n'abanyamategeko, umukozi ashobora kuvuga ati wampaga 200,000 nyamara twaravuganye 300 cyangwa 400. N'urugero mu yandi magambo mezi 6 ashize yose uniwe 1,200,000 ideni, kugira ngo uzabihakanire umukoresha biragoye, kubera ko nta yindi dokima uzagendera uvuga ngo ngiye twumvikanya ya, kandi itegeko rikubwira ngo ibyo bintu mwumvikanye bishyire mu nyandiko mu gihe kitarengeje amezi 3 nibwo uzaba uri covered. Ikindi cya kabiri, uhagaritse umukozi gutyo iyo cyose wamuhagarikira nyuma yaho dufite cyangwa se umuntu wese ubishoboye afite kugukurikirana ko washesha amasezerano ye mu buryo bunyeje amategeko kuko atararangiye. Turajyana mu mwezi 8 wavuze uti amasezerano yawe ararangiye, ahubwo ndeka da twumvikanye imyaka 5, nta cyemeza ko twumvikanye 5 kuko 8 uvuze ngiye ndavuga imyaka 5 cyangwa ndavuga 3 nawe yanditse. So ubu rero iyo tubwira abantu mu bucukuzi wacu ntabwo tuvuga ngo tugiye gucunga ko umukoresha bikoze nabi, ahubwo turimo guhugura abakoresha cyane. Mu mwaka tugiye gukora ikintu bita guhugura abakoresha cyane kugira ngo abantu bahumve, bityo turinde umukoresha kuzahomba, kuko bizageraho amategeko yubahirizwe tumaze kubona ko turangije umurimo wacu tujye kureba uko bitagenda. N'ubu ngubu turimo turabireba, ariko turimo no kurinda wa mukozi kugira ngo nawe ahora akora tekanye atatekereza ngo barangirukana kubera ko kakajagari katangiye gucika. Ikindi cya kabiri ni no kurinda nyine iyi secteur yacu guhora ivugwa nabi mu bucukuzi, ngo abacukuzi ntawe bizera, nta banki bizera, na banyiri birombo bwabo ugasanga banki ni kwizera. Ariko iyo tumaze gushyiramo icyo bita ngo umurimo unoze, byose ndimo ndavuga no umurimo unoze ni travail decent work, nguko uko tugenda dukora mu mwaka tugiye gushyira imbaraga ahantu cyane. Abakozi bagira amasezerano, abatafite amasezerano atanditse bayandike, abakoresha tubeke ikiza cyabyo. Hanyuma nanone iyo ufite yanditse birumvikana ko uhita ujya muri RSSB, uhita ujya muri banke, uburinzwe nta n'ukwihakana. Niyo ukomeretse baraguhabwa ubutabazi bw'ibanze buvugwa mu itegeko. N'ubice ku itegeko rivuga ko umukozi ukomeretse umukoresha mu butabazi bw'ibanze mugeza kwa muganga. Iyo yamuteganyirize mu bwiteganyije bw'abakozi, ubundi buvuzi bwose bukurikiraho buvurwa n'icyo kigo. Iyo atabikoze umukoresha yishyuje 100% y'amafaranga yose azagenda kuri uwo mukozi. Niyo mpamvu benshi bataba amasezerano wanakomereka gita kwirukana kugira ngo yirinde kuzakuvuza ibyo bintu byose barimo kuvuga aho ngaho. Niyo mpamvu twe mu bucukuzi rero ubu ngubu twaratangatanze nta mukozi ugikomereka ngo avirema batinda gato. Inimero zacu baba zifite bakaduhamagara, tugahamagara umukoresha akatwereka ko yabitanze, tukamenya umuganga ko yabigenjeje, hasigaye iki
ku buryo rero ubu ngubu niho tugiye gushyira imbaraga ibyo bintu byose tugiye gukora ikintu bita ngo decent work gishingiye kuri ibyo bintu bitatu: amasezerano, guhemberwa kuri konte no kwishyurwa RSSB no kurengerwa amasezerano batayatobye ngo ave mu gihe kitazwi bajye mu kizwi mu buryo umuntu atasobanukiyemo ntiyashira amezi 3 ngo ararangiye ngo turakwirukanye. So ikindi cya kabiri rero ni ibyo bita kurwanya imirimo mibi ikoreshwa umwana mu bucukuzi. Iyo ni porogaramu dufite. Tukiri kuri iyo ngingo ya mbere, hari ikintu ugarutseho kijyanye no kuba uburyo ushobora kuba ufite amasezerano y'igihe kitazwi bakaba baguha amasezerano y'igihe gitoya mu kazi cyangwa se aho ukora mu buzima bwa buri munsi. Iyo ufite amasezerano y'igihe gito tubwiye ko nta mutekano uhagije, ya masezerano ashobora kurangira agahita bakwirukana. Ariko se nanone mu gihe wari ufite ya masezerano y'igihe kitazwi, umukoresha akavuga turabona ko ubukungu mu gihe cya COVID-19 ntabwo mwifashe neza, ndifuza ko abakozi mwese mbagabanyiriza amasezerano kugira ngo ejo n'ejo bundi none ntazabura n'icyo mbahemba. Icyo gihe noneho iyo umuntu ahawe amasezerano y'igihe gito yari afite ay'igihe kitazwi, ashobora kuba yarega umukoresha we, yabyitwaramo gute kugira ngo asubirane amasezerano ye nk'ayo yari afite mbere? Amasezerano icyambere cyo n'ubwumvikane bw'impande zombi. Uvuga ngo ngiye nsanga amasezerano y'igihe kitazwi. Boss ati murabona ubukene reka mbashyire amasezerano y'igihe y'amezi 3. Urambajije ngo ugayaguhaye wamurega. Icyambere cyo kuyaguha ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo wasinye, kandi wasinye urengeje imyaka 18. Akubwiye ngo tugiye guhindura amasezerano tujye mu y'amezi 3. Oya, uramubwira uti ngiye ntayo nsinye, ntayo nshaka. Uti none ngiye ndakwirukana nta kibazo bose, nyirukana agende. Bazi rero ko kwirukana umuntu ari directeur ukwandika ibaruwa, ariko uzi neza ko nakwirukana urabutagitinga amezi 6 uzamuregera kuko yakwirukanye akurenganyije. Urabanza ubireba, uravuga ariko uyu mukoresha arashaka kumpa amezi tuvuge wenda 3. Ibintu atubwira icyo nzi nuko ikibiri inyuma nuko uzadusezerera. Wenda bamwe bazasigara nta cyemeza ko ari ngiye, abo kugira ngo uzansezerere nko 3 reka ngiye ndihorere uza 6 harimo nayo mwavuka nitujye mu nkiko. Uko bitangira mu cyano yoroheje kwandikira umukoresha umwishyuza, umugenzi w'umurimo akabahuza ati deri muhaye amezi angahe birangirize, ibyakwanga akaguha igipapuro kijya hehe tukakitwara tukajya mu rukiko. Amafaranga y'umwavoka ubwo bazayashyiraho n'andi yose n'ay'inkiko nyine nayo amafaranga y'inkiko. So rero umukoresha avuze ngo reka mbahe amasezerano, ibintu ni bibiri: kubyemera n'umutima wawe wose w'umukozi ugasinya, ubwo mubanye neza murakundanye, cyangwa urabyemera. Ariko hari n'uburyo bikora nko kubura kugira avuga ati se ejo ntabura akazi. Ijambo kubura kugira rero buriye reka nkubwire, ejo ntabura akazi ni ibintu bibiri. Uramutse ufite nkatwe aba muri nko mu bucukuzi wacu ibyo ntibihaba, kubera ko sendika ibereyeho gukora izo nzira zose, kuhuza umukozi n'umukoresha. Dore umukozi uramuhagaritse, dore amafaranga kugeza ubwo azajya mu nkiko, nitwe twishyura umwavoka tukarengera umukozi. Abakozi benshi rero abo urimo kuvuga ngo ejo ntazabura kandi kazi, baguhaye amasezerano y'amezi 3, kandi uzi neza ko iyo uza kubyanga bari kuzakwishyura amezi ari hejuru ya 3, 6 cyangwa 5, hari igihe habamo kumvikanisha impande zombi bikaba nkane. Ariko abantu benshi cyose cyambere bagira no kuvuga ngo ubuse umukoresha niyanga nkazajya kumurega nzavana y'amafaranga y'umwavoka, kuko umwavoka hagurukira amakene 500 kandi avance ntiyajya munsi ya 2,500 cyangwa 300. Ugasanga ya 500 nta nubwo yahembwa nayo turasa nta bifite ku avance. Icyo gihe rero abantu benshi bavuga ati reka mfe kubyemera nyine, ariko ningwe no kubyemera uzi n'itegeko nibura uko ryaje rimeze. Uko kumenya itegeko ntibivuga ko byose bigomba kuba perfect, ibintu byose gutya. Ushobora kuvuga uti ndabizi ko mbyanze yazampaya, ariko umugogoro kujya kuregana reka nemere nkorera 3 ningira amahirwe bazangumishamo, natangumishamo kandi ngo nzitaye. Ariko ikibi ni ukubikora utazi ko binabaho. Icyo turimo kubwira abantu nuvuga ngo menya ko biho gusa, wica uzi. Urabona ifite abaturage bazi itegeko burya biba byiza cyane. Ubona nk'ubu zari no mu Rwanda kubera kugira abaturage basoma batwitinga bagira bate,
uzajya ubona n'akarengane kagabanyuka buri munsi. Nahoze ndeba ibiganiro bya hano kare ba papi bavuga uturengane hirya no hino, ariko burya uko ngenda mbona tugenda tugabanyuka ukurikije uko bimeze kera. Kubera iki? Umuturage wese arajijutse, azi gutwitinga, azi ibyo ari byo, ikintu kirabaka twitinga ati nzi neza ko atari kucyari kugenda. Ariga amategeko arasohoka, igihugu kirasohora, twe dushinzwe twebwe namwe n'abandi bantu bose gusobanurira abantu muri buri rwego. Impamvu nka twe nka sendika twe dusobanura itegeko ry'umurimo kandi dufasha abakozi bo mu bucukuzi bwacu, ariko ubu n'abandi bakozi bandi baratwitabaza cyane nyuma yo mvuye ahangaha. Hari abo dufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi tugiye gushyiraho departement, nabyo nari ngiye kukivuga. Departement ni yo kurengera abakozi, kuko hari abo two ubwira ngo najya hanaha kuko ntago ari mu bucukuzi, yagereyo aho twamurangiye ntibamusubize kuko we aba yakurikiye ibyo twavuze, ugasanga ibyo mu bwisi ko bimeze. Uro dufite ishami rigiye gufungura ryaranatangiye ryo gufasha n'abandi bakozi bose kugira ngo turebe ko akarengane ko mu murimo, kuko turengane ni twinshi, turengane ni twinshi, hari utwo mu myubakire, hari utwo mu midugudu heho nagiye mbona, aho tugenda tubibona gutya. Ariko akarengane mu murimo, mu cyo bita umurimo mu bigo byigenga byo mu Rwanda n'ibya leta bishamikiye ku byigenga, turashaka ko gacika duciye muri izo nzira zose, kuko itegeko ry'umurimo riranoze rirahari. Amateka ya Minisitiri y'umurimo yarasohotse ejo bundi turafite. Ubu tugiye kongera nanone muri bino biganiro twongere tumere nk'abasubiramo amategeko muri mwaka none, kugira ngo tubikora ku bigo, ariko nanga twongere tubitsindagire. Aya mategeko nizera ko abantu mubasha gukurikira iki kiganiro hari byinshi bigenda musobanukirwa. Nanjye hari byo nungukiramo byinshi ntarinzi neza, ariko hari icyo wagarutseho kijyanye no kuba abakozi cyangwa se abacukuzi kuri ubu ngubu bagiye kujya bafashwa noneho bakishyurwa bakagira umushahara ku kwezi. Ibi ngibi nk'abantu baramenyereye, bamwe na bamwe mu byaro ugasanga amenyereye wa mubyizi wo ku munsi, amenyereye mubyizi w'icyumweru, barabyumva. Uwo mushahara w'ukwezi turacyabinegosya, hari icyo bita minimum wage. Mu by'ukuri icyo cyo ntukireba n'abacukuzi gusa, ni ikibazo kiri mu gihugu kuba urwego rushinzwe umurimo mu Rwanda cyangwa se nta tegeko rirasohoka rishyira ibyo bita minimum wage, umushahara fatizo. Ubu kutawigira bituma biranatugora kunegosiya umukoresha ngo kuki wahaye umukozi amafaranga 1000 ku kilo wenda cyakora cyangwa segereti, kandi wowe tuzi kuzakigurisha 9,000 n'urugero. Ariko icyo ni kimwe cya kabiri. Kuki umukozi azagacukura iwawe ashakisha amabuye mu gihe cy'ukwezi cyangwa iminsi 15, aho aboneye amabuye ntumuhembere n'iminsi yakoze arimo kujya gute gushakisha, kuko aba yaje gukora iwawe. Ibyo byose birishwe nuko tudafite minimum wage, kuko turashaka muri no mwaka turimo gukora ku buryo habaho uburyo umukozi wageze iwawe naye amafaranga make agomba gukorera mbere yuko uzamuhembera ryawe yaribonye, kuko hashize ukwezi atarayabona bijya bibaho, urugo rwe ruba rukennye, nta mituweli baranaburara kandi yaje gukora iwawe. So ni ibintu rero turimo kuvugana n'izo nzego zitandukanye nagiye mvuga hejuru, wenda twebwe nitugira amahirwe kandi turabona bigenda bizaraho, usanga none hari n'abamugenera 20 yabona ikintu atakibona n'urugero ati iyi veni uzayafate nubona ibuye tuzaguha andi mafaranga. Hari usanga bagenda bashyira 1000 ku munsi, hari usanga baceceka, ariko benshi ubu mu by'ukuri batangiye kujya bagena ikintu umukozi ugomba kuba atahanye igihe cyose atari yabona ibuye, umusaruro minerals. Reka rero nk'uko wari umaze kubikomozaho tugira no kukijyanye n'abana, ariko wenda ku kibazo wari ubajije, abakozi ntabwo uwo mushahara fatizo suko umukozi atazawongera iyo yabonye amabuye. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo umushahara fatizo wenda wabaye 2,000 cyangwa 1,500, nabona umusaruro ntawubona afite umujyanye 45 mu cyumweru, mu kwezi cyangwa 40, kuko hari iminsi idakorwa nyine mu weekend. Ariko nibona ibuye ntibizambuza kugurisha ryabuye kuri impera cya kilo twumvikanyeho 2,000 cyangwa 3, none wenda nzajya n'ibihumbi 100. Ariko niba ntayabonye rero, ntabonye amabuye, uzampa amafaranga 50 mu kwezi dukorane. Nicyo dushaka kugeraho mu by'ukuri,
kandi abakoresha bagenda bavuga kizabafasha kwiteza imbere ko nabo baba bavunitse cyane baba bakoze pe aricyo rukomojeho kijyanye no kuba abana mu bucukuzi twajya tubibona hirya no hino mu gihugu abana mu birombe ugasanga harimo abana bato abikorera abo bikoreye amabuye amatafari cyangwa bafasha abandi mu buryo butandukanye. Iki cyo mugiye kugikoraho iki muri uyu mwaka? Muri uyu mwaka dufite porogaramu ndende dufatanyije n'umuryango World Vision. Dufite porogaramu ndende mu bice bya Ngororero, Rutsiro, Karongi, Nyamasheke, Rusizi, Huye na Gisagara. Porogaramu dufite yo kugera muri ibyo bice byose ibirombe noneho n'imiceri ngo tuzagura tugera hano hose tubona hari umwana ahariho hose bitari mu bucukuzi bwamenye na kariyeri. Hari abana barinda n'inyoni mu muceri so dufite porogaramu y'amezi 9 tugiye gushyira imbaraga cyane dufatanyije n'abo bita abareba volunteers n'abantu bazajya badufasha muri ibyo bice navuze noneho tukarwanya babirwanya bate mu by'ukuri. Kimwe cyo itegeko rihana abakoresha abana rirahari. Icya kabiri ubwo n'amakuru duhabwa n'imboni zacu ziri muri buri murenge no mu turere nagiye mvuga ngo n'abaturage. Ikindi cya gatatu mu mirenge yindi mu tice bindi bisigaye byo mu Rwanda bindi dufite ibyo bita abahagarariye sendika yacu muri buri gace gakoramo iyo mirimo. So iyo rero bigaragaye ko umwana yakoreshejwe imirimo mibi ikorerwa umwana yanaho nibibi umwana uhohoterwa n'imirimo mibi ikorerwa umwana byose bitwara icyarimo. Tuzafatanya n'inzego za leta tubaha amakuru hanyuma tunabikurikirane hanyuma abantu bahanwe. Iyo ari umwana wahohotewe bwo kuko hari ibyo bita ihohoterwa rikorerwa umwana ishingiye ku gitsina none nabyo tuzabikora kuko no mu bucukuzi hari aho biba nyine kuko iyo hagezemo umwana ubahazamo no kumufata ku ngufu cyangwa kugira gute. Hari imiryango myinshi butuzi usanga umwana ahohoterwa ariko ugasanga cyangwa se yatewe nk'inda ariko ntuzamenye ngo byakozwe wabikoze ari hehe yagenze bite. Dufite systeme yuko tuzadukurikirana kwiza ubwo uwo mwana tugiye kumuburanira kuko abanyamategeko bacu bazaba bahari. Noneho dufatanye na leta turi ko twagabanya kiriya kintu cyo guhotera umwana kuko guhotera umwana byo mu mirimo ikoresha umwana no mu byerekeye kumuhotera ku gitsina. Muri make umuntu ushobora kumva ngo guhohotera umwana cyangwa se gukoresha umwana imirimo ivunanye ashobora no kwibaza ngo umwana ubundi n'umwana ufite imyaka ingahe? No umwana ufite imyaka utarageze imyaka 18. Hari imirimo izwi ibyo bita imirimo yoroheje bita light works. N'ubyo abantu bitiranye imirimo ugasanga ni umwana waba bamutumye kuvoma ati bankoresheje imirimo. Hari imitegeko harimo berekana imirimo itemewe ku mwana yoroheje umwana agomba gukora uri hagati y'imyaka 14 na 16. Hari n'utundi turimo imirimo yo mu itegeko harimo umurimo wo gukoresha umwana imirimo ikoreshwa munsi ikoreshwa mu mazi imirimo y'ikwikorera ibiremereye bimwica mu buryo buri physical. Ariko habaho ibyaha bikorerwa abana bitandukanye naho tuzashyiramo izo mbaraga ariko mu bucukuzi bwacu dukeneye kubonamo umuntu ukuze apana abana. Noneho ariko no mu zindi secteur twegeranye z'ubuhinzi naho tukafatanya na leta kubirwanya mu mwaka. So ngiyo gahunda mu by'ukuri dufite ahanini ishingiye ko ukora wujuje imyaka yo gukora aba afite ibituma arindwa mu kazi kugira ngo urindwe no kufite amasezerano y'akazi kugira ngo uretse ko muri iyo ngingo navuga ya 12 ya 11 mu masezerano atanditse basoza bavuga bati gihamya y'amasezerano iyo ari yo yose iremewe. No kuvuga iki? No kuvuga ngo niyo wakwepa amasezerano yanditse inzira izo arizo zose abantu bashobora kunyuramo aho umuntu yikopeshaga mituyu aho baryaga amandazi bakazishyura ukwezi aho umukuru w'akagari yababonaga baza intumwa z'abakozi abahagarariye sendika mu kigo umuntu wese wakomeza ko bakoze aho icyo gihe
hari n'abatanga message agabira umukoresha ati ndibunze kubanza gutwara umwana kwa muganga umva renda zankerewe, iyo message bizagufasha kera. Iyo ufite umukoresha wanze gutanga amasezerano agira ngo azakwikate, kuko hari umuhanga mu kudatanga amasezerano yanditse no guhisha ibimenyetso byose, kandi n'ubwo no guhemba aguhemba gutya mu ntoki nta hantu wasinyiye ko yabonye, no kuza mu kazi nta hantu usinyira ko waje. Bene ubu ngubu rero umuhimisha iki? Umuhimisha nko kumuha message hakiri kare ushobora kubikora, kuko ari igihe mu gihe tugitegereje ko bijya ku murongo ugiye inama abakozi inzira zitandukanye ushobora gutuma ubika ibimenyetso cyane by'uko umukozi ufite gihamya by'uko uri umukozi ukorera mu kigo iki n'iki. Iyo rero ni gahunda itandukanye sendika y'abacukuzi rero ifite muri uyu mwaka 2021. Ni byinshi basobanuye bazakora, ariko uramutse ufite igitekerezo cyangwa se ufite n'ikibazo ushobora kuduhamagara baza kudufasha bashyiraho umurongo wa telefone mu minota isigaye kugira ngo ufite ikibazo abashe kuba yakibaza, dore ko yavuze ko aya mategeko nubwo tuvuga ngo ni abacukuzi hari n'abandi areba, hari ay'umurimo areba abantu batandukanye bakora imirimo itandukanye. Hari uwo ushobora kuba warahagaritswe mu kazi mu buryo ubona bw'amanyanga, ushobora kuba wakitabaza abanyamategeko bakagufasha. Niyo mpamvu dukomeje kugira ngo tuganire kuri aya mategeko tubashe kuyasobanukirwa, baba ari abacukuzi mudukurikiye cyangwa namwe mufite akandi kazi gatandukanye. Muri gahunda mwavuze mufite muri uyu mwaka wa 2021 harimo uburyo twari dusa nkaho twari turi kuvugaho ijyanye no gufasha abana kuva mu abana bari kujya muri iyo mirimo yabo ari imirimo ivunanye itembere gukoreshwa abana, ariko hari umwana usanga kenshi baza bakurikiye ababyeyi babo, ugasanga aje akurikiye se muri cya kirombe, utinje kureba papa ise ambwati terura umwana gatero ntiyabura gusuzugura se. Ese babandi bo basanzwe bakora imirimo ugasanga bakuramo abana babo, ese hari amategeko abahana? Noneho wa wundi ufite ikirombe we iyo basanze harimo abana bo bigenda biti? Hari uburyo umwana agera mu kirombe ubwo buvuze agiye kurera nka murumuna we, kuko nyina yagiye kumba amatafari cyangwa yagiye gukubita amabuye kugira ngo bazakore nka konkase. Dufite gahunda ikintu bita irerero, kubaka amarerero dufatanyije n'imiryango itandukanye. Ubu tugenda kubitangiza mu majyaruguru, hajemo covid yari ibintu byinshi bigiye ituma tutihutisha, ariko nkeka ko n'ingamba za leta y'u Rwanda irimo kugenda izagabanyuka, turabyizeye. So ariko dufite porogaramu yo kubaka amarerero kuri ibyo birombe, ku buryo umwana wonka aho kugira ngo murumuna we azaze yirwa murera, icya mbere cyo bazaba bamubakiye ahantu amahema yo kugira ngo abana bajye babamo. Noneho hari porogaramu yo gufata umuntu umwe w'umurezi uhembwa, tukumvikana n'ababyeyi uburyo agomba guhembwa na nyir'ikigo kuko nawe ni inyungu ze kuba akoresha umuntu udahangayikiye aho umwana ari, atari mu kureba umwana arakambakamba, akaba azi ko umwana ari ahantu mu itenti ari mu kunywa igikoma, ajya ahabwa n'umuntu witwa umurezi batoranyije uhembwa. Icyo gihe umuntu akora afite concentration, akaba yakongera umusaruro. So rero ubwo umukoresha nawe azabigiramo uruhare. Niyo gahunda rero dufite mu mwaka, kurinda gutuma umubyeyi akora muri bya birombe adahangayitse kubera ko umwana we arindiwe muri rya rerero. Noneho no kurinda murukuru we wari kuza kumurera ngo areke ishuri, ahubwo tugatuma ataza aho ngaho agasubira mu ishuri. Icyo dushaka kugeraho mu mwaka. Ni gahunda twatangiye umwaka ushize, turimo kuyinoza. Uyu mwaka wari gutangira kujya mu bikorwa, nuko hikubisemo covid, ariko iby'ingenzi biri mu nzira. Tuzahera mu birombe bizamene zo majyaruguru, dukore phase pilote yazo. Noneho rero dufate n'izindi 15 n'ibirombe by'imicanga cyangwa by'amatafari, tugende tubyubaka. Ntabwo ari ibintu bikorwa automatically, ariko ni ibintu dufatanye n'inzego zitandukanye. Ikindi rero cyanyuma ntari navuze none mino gahunda nuko uyu mwaka tuzafatanya turashaka abakozi bajya muri Ejo Heza. Ejo Heza ni porogaramu nziza cyane. Kampanye yabyo izatangira nko mu kwa gatatu, nuko covid n'ubundi irabigira. Ubu tuba ko n'ukwezi twari kuba tumeze nk'abatangiye kujya muri Ejo Heza no kujya mu bwiteganyirize bw'abakozi. Iyo ni kampanye nayo duteganya gukora dufatanyije n'ikigo cya RSSB. Ayo biri muri porogaramu y'umwaka. So umwaka rero dukeneye gukoramo ibintu byose.
ariko tutagiye cyane tuzashyira ikintu cy'itegeko ry'umurimo kuko ibintu byose kugira ngo uzabigereho nuko itegeko ry'umurimo ryubahirijwe kandi ryubahirizwa mu bintu muri area 3. Umuntu yinjira mu kazi gute, yagezemo afatwa te, hanyuma bibaye ngombwa ko uvamo gute. Muri itegeko ry'umurimo nuko ryubatse muri ubwo buryo butatu bumeze gutyo. Muri make ndizera ko abantu mudukurikiye mu gihe kingana n'isaha hari byinshi bibashe gusobanukirwa. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ushobora kuza gutanga umurongo wa telefone wenda abakwifuza bifuza ko babufasha mu bijyanye n'amategeko, kuko nzi neza ko uyazi cyane no mu mutwe n'ingingo nimero zayo zose ziba ziri mu mutwe wawe. Uraza kubafasha rero abantu badukurikiye. Nzi neza ko hari benshi mufite ibibazo bitandukanye mu mirimo yanyu, ariko hari amategeko atandukanye y'umurimo akwiye kubarengera, kandi namwe mugomba kuyasobanukirwa ko ntabwo warengerwa n'itegeko utarisobanukiwe. Cyane no kubanza ukarisobanukirwa. Tugana ku musozo, ubutumwa utanga na nimero yawe ya telefone. Ubutumwa natanga muri rusange nuko abakoresha mu by'ukuri bari bakwiye kujyana n'igihe, kuko dufite igihugu gikora amategeko menshi kandi meza. Buri rwego dufite uko itegeko risohoka riba rireba urwego runura. Abantu rero kugira ngo bahunge cyangwa bitwaze ko batarizi kuko bitanemeye kuvuga ko utazi itegeko, abantu bari bakwiye kugana abantu babafasha kumenya amategeko mu nzego zabo. Ubwo niba ari abacuruzi ubwo bajya mu bya revenue, ariko kategori ku by'umurimo mu by'ukuri abantu nibatugane, dufashe ibigo ibintu byose binoze mu kazi, kuko ntaho bazabihera babikwepa, cyane ko leta nanone yahaye izindi nzego nka inspection du travail, abashinzwe umurimo mu turere gukontorora abantu no kubafatira ibyemezo. Icyo ni kimwe. Dusaba abakozi rero nanone abakozi kutaduhisha ibintu bigiye kubabaho, ko turavuga uti ikintu cyose ubona kizaba ntejo mu kazi k'iwanyu tubwire hakiri kare, aho kugira ngo uzatubwire byarangije kuba, kuko akenshi biba warangije no gusinya. Bimwe bambwiraga mu kanya ngo ubuse ngo wasenye ngo wazajya ngo bakaguha amasezerano ngo wazajya kubariza kandi warangije gusinya. So turasaba abakozi kuba proactive, akagerageza kudugisha inama mbere y'ibintu atekereza bishobora kuzamubaho ejo cyangwa ejo bundi, kuko hari igihe ufite umukoresha ugahita ubona intumbero zahaganisha. Hari n'ibintu ubona bashaka gukubeshyira mu kazi, ubibona ko abantu bazagushyira mu cyuho. Ni gute nakora inyandiko hakiri kare iproteje njyewe? Ni gute nakora ibaruwa isaba ivuga ko mu kazi mbona hari ibintu bitagenda, ukabivuga hakiri kare ku buryo ibizaba byose bizagaragara ko wari warabivuze, ukaba unakumiriye abantu bakugendaho, abantu hari n'igihe noneho, kuko tuvuge wenda tuvuze ngo kutubwira ibintu hakiri kare bijyana na birano bavugaga nka bimwe byo kugabanya abakozi kubera impamvu z'ubukungu. Uzi ko uburyo bwa mbere ari ukubashyira muri chômage technique, ariko hari n'uburyo bukorwa ku kanya direct ko bamugiye kugabanya abatata hano bane. Ibyo bintu nanone mu ngingo ya 21 n'igika cya nyuma berekana ibintu bine ugomba kwitaho igiye kugabanya abakozi ako kanya, bamwe abandi bagasigara. Harimo ibyo uburambe, amashuri wize, uburyo ukora neza akazi, n'abantu tunze bimwe n'amategeko n'ibintu bine. So iyo rero ubona byose bigiye kuba, ifu kutubwira hakiri kare ngo iwacu bagiye hari inkuru dufite ko ejo bazatugabanyamo. Ni ngombwa ko muba muzi ko ibyo biriho, ugahita uvuga uti mukoresha boss umvaniyemo iki ko abangaba dore ingingo. Ariko ni nabyiza kudufasha ukereka umukoresha ngo dore ingingo ivuga ko wari kubanza gukora liste ikora ibi n'ibi. So umushama cy'ubutumwa nuko abakoresha bakwiye gukora bakamenya amategeko cyane, abakoze nabo bakayamenya, hanyuma bakajya batubwira hakiri kare, tukareba ukuntu twese twakumira ibishobora gutuma abantu bajya mu nkiko, kuko ni bibi cyane byica akazi. Nimero yanjye rero ni 07 88 62 08 43, ndasubiramo 07 88 62 08 43. Icyicaro cyacu kiba Kimironko ahantu hahoze banki ya Beka. Ufite ikibazo turaza kuvuga, turavuga natwe tukabafasha
twari ko twasenyera umugozi umwe na BTN izajya idufasha. Murakoze cyane Jean Marie, ndikamushimira cyane mu gihe tumaranye cy'isaha, nizera ko hari benshi babasha gukuramo isomo cyangwa se hari ubufasha. Abahaye nimero ya telefone, ugiye ukeneye gufasha ushobora kuba wamuhamagara ubundi akagufasha kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa ibyo udasobanukiwe. Reka mbashimire cyane mwese twabanye muri iki kiganiro Iwacu mu bucukuzi na Sendika Lewu. Jye na Liliane Iradukunda, mukomeze mugire ibihe byiza. Tubararikiye gukurikirana ikiganiro kuri BTN TV buri cyumweru kuva saa 10 kugeza saa 11. Ni ikiganiro Iwacu mu bucukuzi tugezwaho na Sendika Lewu iharanira uburenganzira, imibereho myiza n'iterambere by'abakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro na za kariyeri